Papa, wari watinze kuza, wari watinze kuza. Yego, ndi kwiga amasomo nyine, nari maze kunanirwa, nari nkeneye ngo zo ntere ya story, hanyuma nyine nduhuke. Ariko nsigaye nkunda ukuntu ugira inkuru nziza cyane. Ngaho reka dutangire nyumve, ndongera nkomerezeho gusoma mu kanya. Yego, mbwira rero uti byakugendekeye gute rero? Ubwo hajya ngo ni urugendo wagize nako, reka ubimbwire da. Mbwira. Ubwo twavuye i Gasabo tujya mu majyepfo mu karere ka Ruhango, tugiye gusura uwitwaga Mirenge. Ubwo kandi hari kure cyane. Umva, twagiye iminsi 3 tutaruhuka n'amajoro 3 yose. Urumva ukuntu hari kure cyane. Ubwo sogokuru wanjye yari yarampaye isekurume y'ihene, mba nyigurishije amafaranga 200. Ayo mafaranga niyo twitwaje nk'impamba. Ubwo bivuze ngo ihene y'icyo gihe yaguraga amafaranga 200 aya ngaya. Ubwo ahubwo zabaga zaguritse cyane ko n'ihene y'amafaranga 120 wayibonaga. Ubwo ntibyatinze tuba tugeze kwa Mirenge ngo pa. Oya, ndumva mwahasesekanye ibyishimo pe. Reka nkubwire, ubwo twari tuzi ngo tugiye kunywa, tugiye kurya, tugiye kwishima, twidagadure dutarake. Aha ubwo nyine birumvikana, nk'abantu mwari mugiye kwa Mirenge, kandi akaba yari umutunzi, atunze ibya Mirenge, ubwo nyine birumvikana kurya no kunywa, kwidagadura byari utuntu twayo nyine, nibyo byari bikurikiyeho mu by'ukuri. Reka sha, umva, ibyatubayeho bwatwiriyeho dusanga kugira ngo urye ibiryo by'umukungu, by'umukire, bisaba kuba uvuye guhinga imishike. Ubwo iyo mishike yari imisozi nk'umunani, cyangwa uvuye kuragira amashyo y'inka ze, amashyo y'inka 20. Ko numva bitari byoroshye by'aba banyamasansu. Ubwo mwahise mukutereza, murahinga imishike, imisozi murayizamuka, ariko sinakubwira, n'amashyo y'inka mukoma inkoni murahura. Oya, urumva n'umunaniro twari dufite ntabwo byari gukunda. Ahubwo twatatse ya mpamba y'amafaranga 200 nari nitwaje, turi abagabo bangahe? 10. Twayiriye igihe cy'ukwezi. Ni ukuvuga ngo ubwo mwatashye isekurume y'ihene muyitsinze ku gasozi, muyiriye muyitahira. Gusa nyine ndumva mwarayiriye igihe kinini, abagabo 10 bose. Desa yonyine ukwezi pe, ndumva harajemo kugira pe. Cyakora ubwo nanjye nunguza ubundi bwenge, papa, kankubwize ukuri pe, nuri umubyeyi wanjye. Ubwo nanjye ntabwo nzongera na rimwe kwica amafaranga yanjye nabi. N'igiceri cy'100 cyamvunaguye, umva, ndajya ngitsimba ahantu. Amafaranga yacu ashirira mu bakobwa. Ubwo nintayabaha nzamera nka Papa Sava. Ariko se aricyo Papa Sava abayera? Alo, umeze gute se? Meze neza. Hanyuma se kumpamagaye amasaha y'akazi ni amahoro? Yego, ni amahoro. Kagira inkuru rero. Nyine so nagira ngo umpe amafaranga 5000. 5000 yose? Umva, amafaranga 5000 yose? Nyine chéri, reka nkubwire, nisukishe menshi uyishyura. Wisukisha menshi? Ok, nta kibazo, niwisukishe nibura amazi. Ariko mwabonye ndagasanduku k'ibiceri byanyu? Mwararebye mubona ndagasanduku k'ibiceri byanyu aha?